nikomeye Imana igira neza. Turagushimiye mukunzi mwiza kuko uri Imana yacu, natwe turi abana bawe. Tugushimiye imirimo yawe itangaza wakoze ku buzima bwacu. Tugushimiye ibyo wakoze, mwami w'abami. Data, wadukoreye ibikomeye, mwami w'abami. Utukorera ibyiza byinshi binezeza imitima yacu. Iyi minsi data wa twese ubanye natwe mu buryo bwose bushoboka. Tubonye ukuboko kwawe, tubonye ubwiza bwawe, tubonye urukundo rwawe, tubonye ubutabazi bwawe, tubonye ineza yawe Mana, tubonye utambukira kutugirira neza. Uwiteka Imana, izina ryawe niryubahwe. Urakoze mukunzi mwiza kuko utwitayeho kandi ko ufite umugambi wo kutugirira neza no kuturengera bya buri munsi. Izina ryawe nirihimbazwe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen, amen. Ndabashuhuje inshuti z'umusaraba, amahoro y'Imana n'abandi namwe. Ndumva mbahobereye cyane, ndumva mbahobereye cyane. Ni ukuri, n'urukundo rwinshi, n'ubwuzu bwinshi, n'urukumbuzi rwinshi, bitari kuri groupe, bitari kuri WhatsApp. Ndumva rwose ibitugu bimbabaza kubera kubahobera. By'ukuri hari igihe ukumbura umuntu ukumva birakuyobeye, ukumva kubuza ukuntu bigenza, ukamuhobera ukumva rwose bisa n'ibigiyemo agace nyine. Namwe murabyumva, niko abana b'Imana bagomba kumera. Tugomba gukumburana. Ni ukuri, aba Uganda, aba Burundi, aba mu Bufaransa, bari hirya no hino, abari muri Suwede, umva, ni ukuri mureke duhoberane mu izina rya Yesu. Niko twabigenzaga turi kumwe mu rusengero, niko twabigenzaga duhuye, niko twabigenzaga amateraniro arangiye, niko twabigenzaga amateraniro yajyaga kurangira abantu bakumburanye, abantu bashaka guhoberana, abantu bashaka gusuhuzanya, abantu bashaka kubazanya amakuru. Mana we, coronavirus nyine yarabivanze, ariko mureke tubyiyumvemo nk'aho turi kumwe. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Izi minsi twumva amagambo y'abakozi b'Imana hano kuri runo rubuga, kandi dusome umwami abagirire neza cyane. Nuko bageze i Yeriko, akivana i Yeriko n'abigishwa be n'abantu benshi, asanga umwana wa Timayo witwaga Barutimayo, umusezi w'impumyi, yicaye iruhande rw'inzira. Yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari uje, aherako arataka cyane ati, Yesu mwene Dawidi, mbabarira. Abantu benshi baramucyaha ngo ahore, ariko arushaho gutaka ati, mwene Dawidi, mbabarira. Yesu arahagarara arababwira ati, nimumuhamagare. Bahamagara impumyi, barayibwira bati, humura, haguruka, araguhamagara. Nayo ita umwenda wayo, irabaduka yegera Yesu. Yesu arayibaza ati, urashaka ko nkukorera ko nkugirira nte? Iyo mpumyi iramusubiza iti, mwigisha, ndashaka guhumuka. Yesu arayibwira ati, igendere, kwizera kwawe kuragukijije. Uwo mwanya arahumuka, amukurikira mu nzira. Imana ishimwe cyane. Imana ihabwa icyubahiro. Nifuje rero uyu mwanya ko tuganira ku ijambo rivuga ngo, jugunya umwenda w'ubuhumyi usange Yesu aguhumure. Imana ishimwe cyane. Ndifuza yuko tuvuga ku mpumyi ho gato, tukabona gukomeza inyigisho zacu z'uyu munsi. Impumyi iri mu rwego rw'abantu bavukana ubumuga, abantu bavuka bamugaye. Mu by'ukuri, iyo umubyeyi atwite umwana, gutwita ni byiza, gutwita ni ikintu kimwe,
ariko no kubyara ni ikindi. Murabizi neza yuko ababyeyi benshi baratwita kandi umwana aravuna n'ukuri. Umubyeyi atangira gutwita, agatangira guciragura, agatangira kuzinuka ibintu bimwe na bimwe, agatangira gukora ibintu bidasanzwe, agahinduka mu buzima. Utwo kurya ntabakiturya, ibintu bikamumerera nabi. Ariko mu by'ukuri akavuga ati nta kibazo, reka mpurwe, reka nciragure, reka ngire za mareze, nta kibazo. Ariko uko biri kose amezi 9 narangira nzashima Imana, kuko Imana izampa umwana nkanezerwa nkishima. Nta mubyeyi n'umwe uratwita umwana ngo mu by'ukuri ye kumva yuko azabyara umwana muzima. Imana idufashe cyane. Umuntu ubyara ikimuga ntabazi ko azakibyara. Tumaze iminsi twumva abantu benshi cyane babyara, bakabyara imbwa, bakabyara ihene, bakabyara amapusi, ababyara amabuye, ababyara inzoka, ababyara ibintu nk'ibyo. Ugiye kuri YouTube narababwiye ngo habaho ibintu bizima, habaho n'imyanda, habaho n'ibibabaje, habaho n'ibiteye agahinda. Imana itugirire neza cyane. Mu by'ukuri muri rusange umubyeyi wese yatwita abazi ko azabyara neza kandi akabyara umwana mwiza. Ariko biragatsindwa n'Uwiteka Imana, umubyeyi gutwita amezi 9 yarangiza akabyara umwana ucitse ukuboko, ucitse ukuguru, uremaye mu buryo runaka, cyangwa se w'impumyi. Imana yo mu ijuru idufashe cyane. Uyu mubyeyi rero abyara uyu mwana yamubyaye ari impumyi. Uyu mwana rero mu kuvuka ari impumyi, iyo umuntu avutse ari impumyi, iyo amaze gukura aragora. Wenda iyo akiri mutoya bwo baramuterura bisanzwe, baramuterura bakamwonsa, bakamugaburira, bakagira gute, bakamukorera byose. Ariko ibundi iyo umwana amaze kugira imyaka 3, nukuri aragenda ukamutetesha, ukamubwira uti nzanira urukweto, zanira papa kamambiri, akazizana, zanira papa eswime, akayizana, agatangira kwigaburira, kubera ko aba areba, kubera ko aba afite ubwenge. Imana itugire neza cyane. Ariko munsi nibura y'imyaka 2 ubumutamika, umukorera byose. Ariko kuva ku myaka 5 abatangiye kugora abantu, kuko abagenda ugomba kumurandata kugira ngo atikubita hasi. N'intege ziwe ziba zitari zakomera. Bisaba rero ngo umurandate, aho agiye hose ufatafate. Uko agenda kura, impumyi iragoye, igora abantu, irushyuye irandata, kandi ubwayo nayo nta terambere igira. Uko agenda kura, nta kuvuga ngo nta bitekerezo ashobora kugira biri develope bimubwira ngo azagira ku kintu iki. Kuko ibitekerezo birakora yego, ariko akavuga ati nzabigeraho gute ntareba. Ubundi mu ngingo dufite z'umubiri, mu by'ukuri hari ingingo n'ukuri zifite umumaro ukomeye cyane kurusha izindi. Imana itugire neza cyane. Ariko muri izo ngingo n'amaso arimo. Iyo rero ihumye, nta vision ishobora kugira, nta terambere igira, kandi n'uyirandase nawe nta terambere agira, kubera yuko byanze bikunze igira ibihombo ubwayo iyo mpumyi, kandi igateza ibihombo n'abayirandase. Imana yo mwije tugirire neza cyane. Ibaze nawe rero guhuma ukivuka, ukaba utegereje ubuhumyi jusqu'à la fin, kugeza upfuye. Imana itugirire neza cyane. Ariko reka mbabwire, naje gutekereza neza, ntekereza ku mpumyi, numva birandenze. Mpita ko mfata umuntu mushyira mu buryo bubiri. Umuntu arimo ibice bibiri by'ingenzi. Reka tureke bimwe twize mu mashuri tuvuga ngo umuntu agizwe n'ibice 3, ahubwo twebwe turebe ibintu bigize umuntu mu buryo bwa teoloji, cyangwa se mu buryo bw'umwuka. Ubundi umuntu agizwe, njyewe ndavuga ku bice 2, ntabwo mvuga ku bice 3. Ndavuga igice umuntu w'inyuma, umuntu w'umubiri, umuntu w'inyuma. Niwe ndi buvugeho, mvuga n'umuntu w'imbere. Uyu muntu w'inyuma rero niwo Bartimayo yavutse ahumye mu buryo bw'inyuma, mu buryo bw'umuntu w'inyuma.
ariko naratekereje nsanga uyu muntu wavutse ahumye mu buryo bw'umuntu w'inyuma byoroshye cyane kuruta umuntu uvuka ahumye mu buryo bw'imbere. Imana itugire neza cyane, mu buryo bw'ubugingo, mu buryo bw'agakiza, mu buryo bw'umwuka, akavuka ahumye. Kubera yuko uyu muntu uvutse ahumye mu buryo bw'inyuma byoroshye cyane kumufasha, byoroshye cyane kumurandata kuko umubwira ngo icara ahangaha akaba ariho yicara, byoroshye cyane kumubwira ngo asama ngo uhereze ibyo kurya akasama ukamuhereza, biroroshye gukoresha izindi ngingo ze zisigaye zidafite ikibazo. Imana yo mu ijuru itugirire neza cyane. Ariko uyu muntu uvutse ari impumyi mu buryo bw'umwuka, ari impumyi mu buryo bw'agakiza, ari impumyi mu buryo bw'imbere, mu buryo bw'umuntu w'imbere, biragoye cyane kumubwira, kumufasha. Imana itugirire neza cyane. Hari ikintu rero bene data, abantu bavukanye ubumuga cyangwa se abantu bafite ubumuga, yemwe n'ababugize bakuze, bahurira ku kintu cyitwa gusaba. Bahurira ku kintu bita gusaba, kandi bakagira ahantu runaka bicara ku buryo abantu babanyuraho mu nzira nyabagendwa, imbere y'isengero, imbere y'amasoko y'amaduka, mbese bagira ahantu runaka babarizwa, cyangwa se ahantu haca abantu benshi cyane bakahabasanga. Imana yo mu ijuru itugirire neza cyane. Uyu Baritimayo rero nawe yaragendaga, baramutwaraga bakamurandata, barangiza bakagenda bakamushyira ahantu. Bibiliya itubwira yuko yabaga yicaye ku nzira. Ariko ndavuga ku kintu, reka mvuge ku bintu bimwe bya Baritimayo, ariko mbijyane mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'abakristo. Imana yo mu ijuru idufashe cyane. Baritimayo rero Bibiliya iratubwira icyambere, Bibiliya yatubwiye mu byo ngiye kuvuga, Bibiliya yatubwiye ngo yari umusezi w'impumyi. Umuntu yari umusezi w'impumyi. Umusezi w'impumyi mbese wamwita iki? Urumva uko biri kose, yari umuntu uhora asabiriza. Yari umusezi w'impumyi. Ni umuntu uhora asabiriza buri gihe, utungwa n'ibyo asabye, ntashobora kugira icyo yimarira we ubwe, ntashobora kwihereza, ntashobora kugira iterambere na rimwe, ahora asaba. Imana itugirire neza cyane, Imana idufashe. Uku niko abakristo b'impumyi bari muri iyi minsi bamera. Abakristo dufite muri iyi minsi, hari abakristo dufite mu nsengero bameze gutyo. Akavuka ari impumyi, ntashake yuko anahumurwa. Abantu benshi bakamucaho kubera yuko neza ashaka kugira ngo ahora ateze ibiganza, ameze nk'abana b'umusundwe bahora bavuga ngo mpa. Imana itugirire neza cyane. Ni ukuvuga rero uyu musezi w'impumyi ahora ateze ibiganza avuga ngo mpa. Umuntu uhora asaba. Abakristo muri iyi minsi y'imperuka, cyangwa se simbizi niba na kera ariko byari bimeze, ariko biratangaje kugira ngo umuntu avuke adashobora kwitwara mu masengesho, adashobora kwisengera we ubwe, ahura n'ikibazo, ahora avuga ngo nimunsengere, nimungire ku musozi wa Kanya. Hari abasigaye batanga n'amafaranga, bakohereza amadolari, bakohereza amapawundi, bakohereza amanyarwanda, bakohereza amafaranga y'uburyo bwose, ngo nimunsengere, ngo nimungire kuri Kizabonwa, nimungire kuri Kanyarira, nimungire aha n'aha, munsengere. Ese uzi ibyo bakubwira ari ibiki? Ese ukabyara uwo muhanuzi nawe ni impumyi, reka mbivuge gutyo. Umuntu nawe wakira ayo mafaranga ngo agiye gusengera umuntu, nawe ni impumyi. Bose ni impumyi. Ari umukristo usaba amasengesho, ari n'umuhanuzi ujya gusengera uwamubwiye ngo amusengere akamuca amafaranga, nawe bose ni impumyi zimwe. Imana itugire neza cyane. Abo bose bakwiye guta umwenda w'ubuhumyi bagasanga Kristo akabahumura. Imana itugire neza cyane.
abantu benshi bamaze kuribwa amafaranga menshi, abantu benshi bamaze kuribwa ubutunzi bwinshi, abantu benshi bamaze kuribwa time nyinshi. Kubera iki? Kubera impumyi zirirwa zibabwira ngo nyamuneka ngwino udusengere, ngwino usengere, nsengera ngiye Dubai, nsengera ngiye mu Bushinwa, nsengera business yanjye yahombye, ndashaka ko unsengera bikongera bikuzura. Ya mpumyi y'inyamasengesho nayo ngo fata icya 10 ngo cyohereze. Wa wundi ugiye mu Bushinwa nawe agafata ibihumbi 500 cyangwa ibihumbi 100, nta nubwo amuha menshi bambi, amuha nk'ibihumbi 50. Ati ngaho harimo tike, harimo nayo kurya, cyangwa akamuha ibihumbi 100. Ati nzaza ngira ikindi kintu nongeraho. Yampumye nayo ikajya gusenga. Kubera yuko nyine afite amafaranga ku mufuka, agatangira agasenga arangiza akavangirwa. Akaba aramuhamagaye ngo Imana imbwiye ibi n'ibi, Imana imbwiye ibi n'ibi, Imana imbwiye ibi n'ibi. Ariko reka mbabwize ukuri, iyi mpumyi y'umucuruzi yirirwa itanga amafaranga yagombye gufasha abakene, yirirwa itanga amafaranga yagombye gufasha abashonje muri iki gihe cya coronavirus, yirirwa itanga ibintu n'ukuri byakagombye kurengera umuryango urakennye, umuryango urakennye. Wenda na nyina nta gitenge afite cyo kwambara, wenda bashiki be babuze na school fees, wenda hari n'abarwayi hariya babuze amafaranga yo kwivuza, ariko akirirwa atanga amafaranga ngo bamugire kuri za kizabonwa. Iyo ni impumyi kabuhariwe. Kandi iyo utanze amafaranga ngo umuntu agusengere, iyo utanze ibiguzi, impano y'Imana ntigurwa. Impano y'Imana ntigurwa. Iyo utangiye gutanga amafaranga uyaha abanyempano ngo bagusengere, ndakumenyesha cyangwa ngo baguhanurire, ndakumenyesha yuko ubufatanyije na Satani gukora umurimo wo kubagusha, kubera ko baguhanurira ibinyoma, kuko wamaze kubinjiza mu buhumyi. Umwenda wambaye w'ubuhumyi wamaze kubambika, wabakontaminye nawe wabaye nka coronavirus. Imana itugirire neza cyane. Uyu munsi hariho ibintu biri gukontamina abantu, biri kwanduza abantu. Imana idufashe cyane. Kwinginze mwene data, kuva uyu munsi Uwiteka Imana aravuze ngo jugunya umwenda w'ubuhumyi hasi, utangire wisengere. Tangira wisengere. Isengere birakunda, isengere birashoboka. Fata amasengesho. Niba ufashe indege ugiye Dubai, abandi babazanira ibyo kurya mu ndege, reka kubirya. Cyangwa se wisengere mbere yuko ugenda. Nugufata umwanya ukajya mu cyumba cyawe, ukihana, ukaturira Imana yawe, ukigiriza ubusa, ukareka ibyo kurya, ukareka ibyo kunywa, uti ndabifite byuzuye muri firigo. Ariko reka nkubwize ukuri, yewe nanjye ntabwo bindusha ndabifite, ariko ndabireka iminsi 7 igashira. Fata akantu kadafatika nimugoroba. Imana itugire neza cyane. Ntabwo iyo dusenze si ngombwa ko dusenga ngo tubivuge, ariko hari igihe biba ngombwa ko tumenesha n'ibyo tutakagombye kuvuga. Imana tubabarire. Reka nkubwize ukuri, nawe isengere, nawe ihanurire. Ariko nawe ihanurire. Numara guta umwenda w'ubuhumyi, ntabwo urongera kuba umusezi w'impumyi, kubera yuko nawe urihanurira. Nta muhanuzi uzaza kukubwira ibintu utabanje kubyibwira wowe ubwawe. Imana itugirire neza cyane. Bazabiguhanurira, niba biguhanurira waramaze kubyihanurira ubwawe, nukuri bizafata. Ariko niba biguhanurira nta kimenyetso cy'uko hari ibyo wabonye nawe ubwawe wiboneye, nukuri uzafata undi mwanya wo kubisengera, kandi bizakugora kumenya ko ibyo bakubwiye ari ukuri. Reka kuba umusezi w'impumyi. Imana itugirire neza cyane. Reka usabiriza, kandi nawe ufite amaso 2, ufite amaboko 2, ufite iminwa 2, ufite ibitekerezo, ufite ubwenge. Iyo uriya muntu ajya gushaka za kizabonwa, wowe ntabwo wajya kwishaka ukabona kujya Dubai, ukabona kujya mu Bushinwa, ukabona kujya gusaba visa, ukabona gushaka umugore, ukabona kurambagiza, ukabona kujya gutangira akazi, ukabona gutangira business. Wagiye wowe kwibariza, ntawe ubariza undi. Baritomayo yahoraga iruhande rw'inzira, asabiriza. Iyo yari adresse ye, iruhande rw'inzira. Icyo ni icya kabiri. Abakristo benshi ntabwo bari mu nzira, bari iruhande rw'inzira. Niyo mpamvu ari impumyi zihora zisabiriza. Imana itugiriye neza cyane. Bari iruhande rw'inzira kubera yuko batinya amategeko y'abagenda mu nzira. Kandi ikindi, iyo nzira abayicamo bakayicamo
izi mpumyi ziri iruhande rw'inzira zishaka gukomeza kubagora zibadindiza. Buriya hari igihe umuntu agusaba akanakudindiza. Iyo umuntu agusabye abakudindije rega ni ukuri. None si uwo mwanya koko ufata ujya gusenga utasengeye ibyawe ukajya kunsengera, ntabwo wakagombye kuba uri kumva amatafari ukubaka inzu? Ntabwo wakagombye kuba uri gukorera amafaranga se kugira ngo nawe ugire icyo ugeraho? Ariko uyu Baritimayo agahora hafi, agahora iruhande rw'inzira, ntajye mu nzira. Imana itugire neza cyane. Abakristo benshi bari mu rusengero ariko batari mu gakiza. Abakristo benshi biyita abari mu nzira y'agakiza kandi atari abakristo, badakora ibyo gukiranuka, batari mu nzira yo gukiranuka. Ariko abapasiteri bababona, ababayoboye bababona, bakavuga ngo ni ukuri aba ngaba bari mu nzira. Wagize ngo se umuntu uri iruhande rw'inzira ntahahanurira? Umuntu uri iruhande rw'inzira arahasengera? Umuntu uri iruhande rw'inzira avuga ubutumwa? Umuntu uri iruhande rw'inzira hari ibyo akora. Imana itugire neza cyane, ariko akabikora mu buhumyi. Ndagira ngo nkwinginge ngo vi iruhande rw'inzira y'agakiza, vi iruhande rw'inzira, ujye mu nzira. Kandi numara kugera mu nzira uzageraho abandi, uzabona amasezerano, uzabona amasezerano mashya. Reka mbabwire, mu Kristo hari umugabo witwa Bunya yeretswe urugendo rw'umukristo rugana mu ijuru. Abona igihugu kirimbukiro kimerewe nabi, cyarimbutse. Abwira umwana we ati n'umugore we ati nimuze tugende, mbonye igihugu cyarimbutse. Ariko umugore aramubwira ngo ceceka, ibyo ubona ntabwo tubizi, ibyo uvuga ntabwo tubizi, ibyo ubona ntabwo tubibona, ibyo wumva ntabwo tubyumva, genda wenyine, uri umusazi. Twe turi kubona turi bazima, umuriro uri hehe? Abwiye abana nabo bati genda, uri umusazi. Noneho arangije abona mbese umuntu arirukanse, mu Kristo ngo arirukanka aragenda, ageze ku isayo gahinda gasaze, ngo iryo sayo ryari rimwe amabuye anyerera. Muzi ko mu isayo habamwe amabuye nyine ariho urubobi, kandi isayo nayo ubwayo nimbi, kugira ngo uzayinjire muzayivemo nibibazo. Ngo arangize ngo atambutse ikirenge bukeya mpora, akandagiye kwibuye, kandagira rwose abona birakunze, akandagira kurinda abona birakunze, akandagira kurinda abona birakunze. Arambuka aragenda agera hakurya. Abantu bibwiraga yuko iyo sayo atayicamo. Imana itugire neza cyane. Iyo umuntu ari ahumutse, iyo umuntu atambaye umwenda w'ubuhumyi, nta hantu na hamwe atanyura. Ariko bari hakurya, amaso yabo y'ubuhumyi yaberekaga yuko iyo sayo gahinda gasaza atayicamo. Imana itugirire neza cyane. Niko n'abakristo b'uyu munsi bashobora kuguca intege, bakakubwira ngo reka ibyo ntabwo byashoboka, ntibyakunda. Ariko byakunda ku bantu batambaye umwenda w'ubuhumyi. Imana ishimwe. Ariko aho nashakaga kuvuga ni cya gihe ageze ku musaraba, kuko yari yahagurukanye umuzigo, umuzigo ukomeye cyane. Yarahageze, ibintu bimubera byiza. Imana ishimwe cyane. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Icya gatatu, biratubwiye ngo yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari uje, arataka cyane ati Yesu mwene Dawidi. Imana itugire neza cyane. Arataka cyane, yumvise ko Yesu ari uje. Haleluya. Umva nkubwire, umaze igihe aho hantu, umaze igihe wicaye aho hantu, umaze igihe ugendera aho hantu, uririmbira aho hantu, uvugira ubutumwa aho hantu, uhanurira aho hantu, ukorera ibintu byose aho hantu, ukorera imirimo y'Imana aho hantu, aho ngaho pembeni. Ariko reka nkubwize ukuri, abantu baciye mu nzira ni benshi, abavuga ubutumwa baje ni benshi, abaguhanuriye ni benshi. Ayi Mana we, ijwi ry'Imana ryagusanze ibihe byinshi. Ariko uyu munsi niwo munsi udasanzwe. Imana yo mu ijuru iragusuye. Yesu w'i Nazareti aragusanze. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo yumvise ko Yesu, ko ari Yesu w'i Nazareti uje,
kubera ko haciye abantu benshi batandukanye, ariko uwo munsi wabaye umunsi udasanzwe. Ntabwo batubwira niba Baritomayo yarahuye n'iyo mpumyi ku manywa cyangwa niba hari ku mugoroba, niba hari mu gitondo, ntabwo mbizi, ariko isaha iyo ari yo yose yahuriye n'iyo mpumyi, yumvise ko Yesu aje, iyo mpumyi ngo maze irataka cyane. Ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi ukurikije ibyo uri kumva, ukurikije ukuri kubyumva mu ruhande rwawe, ibyo umazemo iminsi, ndagusabye ngo taka cyane, taka cyane, taka cyane. Kristo arashaka kugira ikintu agukorera. Takira Kristo arashaka kugira icyo agukorera. Hari ikintu cyanejeje Yesu. Iyi mpumyi yaratatse iravuga ngo Yesu mwene Dawidi we. Haleluya. Irataka, umva, ivuga n'igisekuruza cya Yesu icyo ari cyo. Ntiyavuze ngo Yesu gusa, yaravuze ngo Yesu mwene Dawidi. Amenya n'igisekuruza cya Yesu. Imana ishimwe. Kandi yaramwumvaga mu mateka, yaramwumvaga mu magambo y'abandi, yaramwumvaga mu buhamya bw'abandi, ariko yari ataramwibonera gutya imbona nkubone. Ariko haleluya, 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 Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Reka mbabwire bene data, numvise nongeye kugira agahinda kenshi kuba abantu babwirwa Yesu ibihe byinshi, bakabwirwa imirimo yiwe, bakabwirwa iby'agakiza, bakabwirwa iby'inzira igororotse yo kujya mu ijuru, ibyo bagomba gukora. Ariko umupagani utazi Imana yakumva ubuhamya bw'abandi bantu, yarangiza agakizwa. Reka mbabwire ukuri, ndeka nkubwize ukuri, ijambo ry'ubuhanuzi kandi rikomeye. Abantu benshi bari kwanga gukizwa, abantu benshi bari mu nzira batarimo, abantu benshi bari kurusha abantu benshi bari mu gakiza babeshya abayobozi babo, bari mu baririmbyi babeshya abandi baririmbyi bagenzi babo, babagora, babarushya. Abantu benshi baravuga ubutumwa babeshya abandi bavuga ubutumwa babasebya. Abapasiteri bari mu mpano z'ubupasiteri, barakora ubushumba atari abashumba, ahubwo bari gusebya abandi bashumba. Ariko reka nkubwize ukuri, hari abantu bagiye kumva inkuru za Yesu, bahaguruke rimwe kuri rimwe, baze bakora uyu murimo mu muhamagaro mu muhamagaro wa Kristo, bahamagawe na Yesu, baze bakora umurimo w'Imana. Abantu babagiye mu manegeka, abantu bakiri mu manegeka, banze kujya mu nzira neza, abo bantu Uwiteka Imana afitanye urubanza nabo. Aho agiye kubajyana simbizi, ariko abantu bari mu manegeka namwe murabizi. Reka mbabwize ukuri, abantu bari mu manegeka, abantu bari mu manegeka, umuntu utazi amanegeka umusobanurire, Imana itugiriye neza cyane. Abantu bari mu manegeka bafite ikibazo cyo mu minsi iri imbere. Mu minsi iri imbere hari ibintu bitari bwemerere yuko abantu batuye mu manegeka bahaguma, kubera ko hari umuntu wamenye ko Yesu mwene Dawidi ageze mu nzira, ari kuza, ari gutaka cyane, ari gutaka cyane, kandi ijwi rye rigeze kuri Kristo. Uwo nguwo uhamagawe na Yesu agiye kuza, niwe ugiye kuguhanura kuri ayo manegeka. Imana itugire neza cyane, Imana idufashe. Oh haleluya, haleluya. Yo, reka tuvuge icya kane bene data. Iyo mpumyi ntabwo yatatse gusa, ntiyigeze itaka gusa ngo ivuge ngo Yesu mwene Dawidi gusa, ahubwo hari irindi jambo yavuze rikomeye rihishwa abantu. Ni icya kane turiho, yaravuze ngo mbabarira. Iri jambo mbabarira, iri jambo mbabarira ndi kuryumva mu buryo bukomeye cyane, kuko ni ijambo ribuze muri sosiyete, ribuze ahantu henshi mu bantu benshi, rirabuze mu itorero, rirabuze mu bihugu byinshi, rirabuze mu miryango, rirabuze hagati y'umugore n'umugabo. Ijambo mbabarira rirabuze hagati y'umwana na nyina. Ijambo mbabarira rirabuze hagati y'umudiyakoni n'umudiyakonikazi. Ijambo mbabarira rirabuze hagati y'abashumba. Ijambo mbabarira rirabuze hagati y'abahanuzi. Ijambo mbabarira rirabuze hagati y'ibihugu bibiri. Ijambo mbabarira ndagira nkubwire ngo rirakenewe. Ye baba we, ijambo mbabarira abantu benshi bihagararaho, abantu bakihagararaho we, bikaze. Kuri nyakubahwa Mana Data wa twese, koko umugore n'umugabo bose ni abakristo, bose ni abarokore,
bose bakora umurimo w'Imana mu budiyakoni, abandi ni abavugabutumwa, abandi ni abanyamasengesho bari mu binginzi. Ni ukuri mwami w'abantu, cyangwa se umwe avuga ubutumwa n'undi akavuga ubutumwa, umwe acana undi agacana, ariko mu rugo rwabo Satani akabatera, ariko bakibagirwa yuko mbabarira ari ikintu gihosha intambara. Kandi iyo mbabarira ibuze, umutima w'umwe muri butonyanga amaraso. Abantu bazi yuko kwica no gufata inkota umuntu agasogota mugenzi we, ariko reka nkubwize ukuri, niyo uhemukiye mugenzi wawe ukamubabaza kandi ukitekereza ugasanga ari we byaturutseho, ni ukuri ntuvuge mbabarira. Ndakubwiza ukuri, uburi gutonyanza amaraso y'umutima wa mugenzi wawe. Imana itugirire neza cyane. Ibyo abantu babigize akamenyero, ugasanga ni ukuri umupasiteri ahurutuye ijambo, ari kubisa imbere mu iteraniro, ari gusenya bagenzi be, ari gusenya mugenzi we. Imana itugirire neza cyane, akamukomeretsa kandi ntamusaba imbabazi. Wamubwira utari koko buri urabona utakomerekeje mugenzi wawe, akakubwira ngo nabivuze nk'umushumba. Imana itugirire neza cyane, ariko yamukomerekeje kandi byagiye byanditswe ahantu. Umudiyakoni agakurura ijambo akaba ari kubisa umupasiteri, umuyobozi we, akamukomeretsa. Umupasiteri mbwira atari kubwo kura mu ibintu uri gukora ari byo, akamubwira ngo namazi, niba nabivuze namazi. Umudamu agakomeretsa umugabo we, umugabo agakomeretsa umugore we, umwana agakomeretsa umubyeyi. Mwokabyara ubu koko mu byukuri abantu bafite amaraso atonyanga imitima yabo, murambwira ngo niba byarageze mu ijuru ko Uwiteka Imana avuze ngo reka nururuke ndebe. Uwiteka Imana yururutse akareba abantu wakomerekeje, akareba abantu wababaje, akareba abantu imitima bari kujojoba amaraso. Uyu munsi udashobora kubwira ngo mbabarira, kandi mbabarira ko ahitayo muri bikomere byose bikavaho, bakaba amahoro nawe ukaba amahoro. Byagutwara iki? Kandi observation nagize cyangwa se experience mfite nuko umuntu utagira mbabarira, burya areka mbabwiza ukuri, umuntu utagira mbabarira ntajya ashobora kubabarira. Imana idufashe. Nta mbabazi ziba muri we, ntababarira. Imana itugirire neza cyane, ntashobora gusaba imbabazi. Uwiteka Imana adufashe. Uretse ko nawe kubabarirwa ari ikibazo, ntatanga imbabazi. Nicyo nashaka kuvuga, umuntu utagira mbabarira ntazi no gutanga imbabazi. Niyo wamusaba imbabazi gute, ntabwo ashobora kukubabarira. Niyo akubabariye, akubabarira bivuye inyuma, ariko ku mutima bitariho. Yarangiza akanasohoka avuga ngo ntiyansabye imbabazi se, ntiyansabye imbabazi. Ugahita ubibwira mugenzi wawe, ugahita ubibwira bagenzi bawe ngo kansabye imbabazi, kandi nyamara watuye uvuga ngo uramubabariye. Ariko Uwiteka we, reka mbabwire, aho ngaho hariho point d'interrogation. Ambura uwo mwambaro wo kudaca bugufi, ambura uwo mwambaro wo kudaca bugufi, ujugunye usanga Yesu akubabarire. Ambura uwo mwambaro. Imana itugirire neza cyane. Uca bugufi, usaba imbabazi, kandi nurangiza ubabarire. Imana itugirire neza cyane. Bene data, iryo ryari ijambo rya gatanu. Ni ukuri mbabarira ikiza ibikomere, mbabarira ni umuti w'umunyagahinda, mbabarira ikiza. Mbabarira Yesu we, mbabarira. Reka mbabwire, mbabarira ni ukuri, ni umuti ukomeye cyane, ni umuti ukomeye cyane. Mbabarira isubiza amasasu mu mbunda ibihugu byarwanaga, ni ukuri bikongera bigasubirana bikabana amahoro. Ariko mbabarira isubiza umugore mu nzu akareka kwahukana. Ubu se tuyoboye yuko hari abagabo benshi barara muri saro, tuyoboye yuko hari abagabo benshi bataye ibyumba byabo. Ubu se mwagize ngo Imana ntago ibizi? Imana ije mu ngo zacu ikareba ibintu bihabera. Yewe, ni ukuri wakumirwa. Uzasanga umwana na nyina batavugana kandi bwacya bakajya mu rusengero. Uzasanga umugore n'umugabo batavugana kandi bwacya bakajya mu rusengero, bakajya no kwigaburo ryera. Ariko Uwiteka we, uzasanga abantu benshi batavuga rumwe mu miryango se. Reba, itekereza igihe uherukira kuvuganira na mukuru wawe ngo uri mu nzira y'agakiza. Uheruka kuvugana na mukuru wawe ryari? Uheruka kuvugana se na murumuna wawe ryari? Shangazi se muherukana ryari? Ntiwirirwa se umuvuga ngo yarakuroze, ariko se waramubonye? Imana itugirire neza cyane.
niwe wakuroze, niwe wakwiciye, niwe wakugiriye gute, niwe wayerererere ibintu byinshi, niwe wakubujije umunani. Onkle se we muheruka kuvugana ryari? Reka mbabwize ukuri. Umukwe azaza ejo, nimureka dutunganye umugeni wa Kristo. Uri muri njyewe, umugeni wa Kristo ari muri njye, ari muri wowe. Mureka dutunganye umugeni kugira ngo adahura n'umukwe afite igisembwa. Mbabarira isubiza amasasu mu mbunda. Mbabarira isubizayo Katyusha. Mbabarira isubizayo bya bisasu bya Mesiri, ibisubizayo bigasubirayo. Haleluya. Mbabarira. Usubire mu cyumba cyawe, usubire ku buriri bwawe, wongere uba amahoro n'abana bawe, wongere ugubwe neza. Imana itugire neza. Si uko ibibazo n'ukuri bidahari, si uko ibibazo bitaboneka. Yego birahari rwose na byinshi cyane, ariko ijambo mbabarira, ijambo mbabarira. Mukanya abana banjye bagiranye utubazo, reka mbivuge nta kibazo. Ngewe mujya mvuga iby'iwanjye, mujye mumbabarira, kandi bana banjye mujye munyumva, mujye mubyumva, kuko sinzavuga iby'abandi, kuko nshobora kuvuga iby'abandi bikanankoraho. Ariko abana banjye bagiranye ikibazo mukanya, umwe asuzugura mugenzi we, ibintu biba bibi, baratonganya. Nanjye mbona amakosa ahantu ari, barangije bararwana rwose. Ariko nanjye numvaga mfite umubabaro w'uko umwe yasuzuguye mugenzi we. Bararwana. Ariko nyuma birangiye, batinze muri icyo gikorwa, birangiye umwe yaje apfukama aravuga ati mumbabarire. Nta wigeze amubwira ngo yakoze amakosa, nta wigeze amubwira ngo mwana byagenze gute. Oya, iwanjye haba mbabarira. Hani iwanjye haba mbabarira, ni nacyo kidufasha. Ariko ibibazo birahari, ibibazo biraboneka kuko turi abantu, twambaye inyama n'amaraso, turi mu isi. Ariko ijambo mbabarira, uwo mwana aza yirukanka, yagiye arasohoka, aza nyuma y'iminota nka 40, arangije araza arapfukama aravuga ati nimumbabarire mama, murambabariye. Turangije abari bahari turavuga ngo turakubabariye, birarangira. Ubu ngubu rwose ameze neza yiguseka. Ariko tutaza kuvuga ngo turakubabariye, twambwiye ngo turamubabariye, turanamuganiriza, tumubwira, tumuha counseling. Urumva? Ariko hari umuntu uza akakubwira ngo mbabarira, warangiza ukanga kumubabarira. Please, ubusuragana hehe niba wumva uri umukristo? Imana itugire neza cyane, Imana idufashe. Ijambo ryambabarira risubizayo Misiri, risubizayo Katyusha, risubizamo iyo bomba atomique, risubizayo ibisasi ibyo byose bya kirimbuzi. Imana itugire neza cyane. Icya gatandatu, akimara gutera hejuru, urusaku rwe rwabaye rwinshi, rwomonganye mu bantu, kandi ari urusaku rw'umuntu umwe. Ndagira ngo nkwinginge uyu mwanya utera urusaku. Genda mu cyumba cyawe ufungirane, usakuze, uvuze induru, uvuga uti Mana ndabizi nabimenye. Amaze gutera urwo rusaku ngo maze baramucecekesha, baramubwira ngo ceceka, baramubwira ngo hora, kandi ari kuvuga ngo mbabarira. Baramubwira ngo ceceka, bamunosha, abamurya inzara, dore ko atana barebaga disi, ntabwo yabarebaga kuko yarahumye. Imana itugire neza cyane. Baramucecekesha, ntiyababona. Imana itugire neza cyane. Impumyi isi irareba. Wagize ngo suri mu kabari ukavuga ngo ugiye gukizwa, ukavuga uti ndetse inzoga ngewe ndaziretse ngiye gukizwa, bakakubwira ngo uri umugabo w'imbwa, bakakutuka, bakakugirira nabi, bakakunoshanosha. Wagize ngo sura bareba. Imana itugire neza cyane. Ariko uyu nguyu baramunoshe, bamubwira nabi, baramubwira batereka gusakuza, reka tukuru urwo rusako aho ngaho, turaruhaze ibiki ibintu nk'ibyo. Ariko ijambo rikomeye cyane ryakubise umutima wa Yesu ni iryambabarira. Ngo baramucecekesha. Abantu benshi cyane bashobora kugucecekesha kubera urwo rusaku rw'ibyo uri kuvuga. Wasanga uri gutabaza, uri tabaza Imana, tabaza Yesu, umubwire ngo nukuri maze igihe mu rusengero, maze igihe mu gakiza, maze igihe nitwa umukristo, ndi umuprotestanti, ndi umukatolike, ndi uyu n'uyu, ndi umusilamu, ndi uyu n'uyu. Ariko ibyo by'agakiza, ibyo kubaha Imana ntabyo nzi, ndabesha, naheze ku nzira, ndi impumyi, sinzi. Bwira Imana, bwira Yesu uti mbabarira. Niba gucecekesha ubyange rwose, byange, ntiwite kuri urwo rusaku rugucecekesha. Ibintu bigucecekesheje ni byinshi. Ucecekeshejwe n'iki?
ucecekeshejwe n'uburwayi, ucecekeshejwe n'abakwanga, ucecekeshejwe n'abaguhagurukiye, ucecekeshejwe n'abapasiteri bagenzi bawe, ucecekeshejwe n'abadiyakoni mukorana, ucecekeshejwe n'abaririmbyi mubana, uri dirigente wa korari, ni ukuri rwose unabikora neza, ariko baragucecekesheje, baravuga ngo uri najua, baravuga ngo dore ngaka karahise, ucecekeshejwe n'abanyempano bagenzi bawe, urarota bavuga iby'inzozi warose, bakakwita Yosefu, ngo gafite umudayimoni wa Yosefu, niko karota, ukuri ucecekeshejwe n'abahanuzi bagenzi bawe, urahanura, bakavuga ngo nguwo ni uzi guhanura, ni uvuga ibiri byo, ni uvuga ibintu bigasohora, ni mukarebe, ni murebe uko kameze, ni murebe aho kanyuze, ibintu nk'ibyo. Ucecekeshejwe n'abavandimwe bawe, ucecekeshejwe n'inshuti zawe, wiyubakiye inzura yujuje, batangiye kuvuga ngo dore uko gatangiye kugenda, karagenda nk'aba VIP, karambara uko nguko, kazi ko ariko kaberwa, ibintu nk'ibyo. Ibyo byose biragucecekesheje n'ibindi ntavuze. Ariko wikwita kubigucecekesha, wowe tobora ijwi ryawe utake, ugira icyo ubwira Yesu uyu mwanya, kuko yiteguye kugira icyo agukorera. Imana ishimwe cyane. Icya karindwi ngira ngo nicyo tugezeho. Yesu abwira abamucecekeshaga ati nimumuhamagare nimumuhamagare mumubwiraze. Imana ishimwe we, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Hari ikintu Imana iri bugukorere abagucecekeshaga akaba ari bo bagutangira ubuhamya. Hari ikintu Imana igiye kugukorera abagucecekeshaga, ibyo byose byagucecekeshaga, haleluya, haleluya, bizagufasha gushima, bizagufasha gutanga ubuhamya bwa ya magambo wavugaga utaka ubwira Yesu. Bazavuga ngo nukuri yarabivuze, bazavuga ngo nukuri yarihanye, bazavuga ngo nukuri hani ubusambanyi, bazavuga ngo nukuri hani ubujura, bazavuga ngo nukuri hani ubeshyi, bazavuga ngo nukuri hani gutukana, bazavuga ngo nukuri hani kwishyira hejuru. Asigaye yubaha umugabo, asigaye yubaha ababyeyi, asigaye aca bugufi muri korari, asigaye aca bugufi imbere y'abashumba, asigaye yubaha abakristo ayoboye. Haleluya, haleluya. Nukuri ngo abwira abamucecekeshaga abwira abamucecekeshaga ngo nibamuhamagare. Imana itugirire neza cyane, Imana idufashe, Imana itwiteho. Humura, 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 humura. Ibyo Yesu aragukorera umaze kujugunya uwo mwenda, nukuri nta muntu n'umwe utazabibona, umuntu wese azabibona. Imana ishimwe cyane. Abagucecekeshaga, ibyagucecekeshaga, nukuri nabyo bizabimenya, Imana ishimwe cyane. Icya munani, baramubwira bati humura araguhamagaye. Imana ishimwe cyane. Baramubwira bati humura araguhamagaye. Haleluya. Impumyi yumva umuhamagaro wa Yesu. Tagira ngo nkubaze, umurimo ukoreramo uyu munsi, buri muntu wese agira doye, agira impano ye. Urumva, umurimo ukoreramo uyu munsi mu rusengero, aho uri uyu munsi, ndagira ngo wongere utekereze, wumve niba ijwi ry'Imana ryaraguhamagaye, wumve niba Yesu yaraguhamagaye. Narigishije abantu ndababwira ngo mu ntumwa 12 Yesu yari afite, harimo imwe atigeze ahamagara ngo ayibwire ngo ngwino nkurikire. Abandi bose yagiye ababwira ngo nkurikira, bose akabwira ngo nkurikira, bose akabwira ngo nkurikira. Ariko Yuda yasanze Yesu ahantu yarari, aramubwira ngo Yesu we, nakubera manager, ntagukorera muri ministeri yawe, narize nzi contability, ngenzi kubika amafaranga uko ndeba uko nguko, nyamara nabikora nkabikora neza. Yesu aramubwira ati none se nta kibazo, ngwino tugende. Ngo Yuda kurikira Yesu gutyo, ariko ntabwo ari muwe yagiye gushaka, muwe yagiye guhamagara. Ariko iyi ntumwa nakuyimpumye Yesu yarababwiye, bamwe bamucecekeshaga arababwira ngo nimumubwire, nimumuhamagare, mumubwiraze. Oh haleluya. Reka mbabwize ukuri, Yesu we, Imana ishimwe, Imana ishimwe ko numvise umuhamagaro, Imana ishimwe ko numvise ijwi rimpamagara. Imana yo mwijiri himbazwe, Imana ihimbazwe. Kera nkiri muto rwose, murabizi ukuntu umwana ajya arota ngo azamuka umusozi cyangwa akazamuka inzu, akajya hejuru y'inzu, agasimbuka inzu ya etaje, akagenda umwuka waheze akikubita hasi.
akabona abaye muzima. Ariko njye najyaga mbona nguruka nabyo ibyo byari bifite ngo icyo bisobanura ngo kabyara ngo nugukura ngo nukugira gute. Ariko ndabyibuka ko inshuro zirenga enye najyaga mbona ngo umuntu ngo ufite inkoni y'icuma wambaye imyenda myiza ngo anzaniye igikapu kinini ngo kiwaheshejwe izahabu kibengerana ngo kirimo inkweto zikomeye z'izahabu ngo maze akambwira ngo mwana wanjye ambariza inkweto ntabwo zizasaza, ni ikirenge cyawe shyiramo ikirenge wambare, ntabwo zizasaza ahubwo uzajya uzihinduranya uvane muri inkweto zimwe ushyiremo izindi, ntabwo zizasaza. Urabona ko ari izahabu ntacyo zizaba, ntizizasaza. Imana itugiriye neza cyane, Imana idufashe. Nkayoberwa ibyo ari byo nkomeza kujya mbirota, ariko nkayoberwa ibyo ari byo. Yongera kugaruka anyohamo inkweto, yongera kugarukamo inkweto. Ndabyuka ko nigeze kubona nanone agaruka ngo asiga amavuta mu ruhanga, ngo ngiye kubona mbona inuma nyinshi ziri hejuru y'umugezi zitanze amababa zisa nk'iziri kuguruka, amazi ari gushoka menshi. Nabonaga ngo turi ku rutare rwa Ndaba aho bita ku Kibuye, ngo hari inuma nyinshi ngo ziri aho ngaho iruhande rw'ayo mazi, ngo ayo mazi ngo ari gushoka ntonyangaho, inuma ziyahagaze hejuru. Imana itugiriye neza cyane. Ntabwo nkabireba bikanshobera, akanguka mfite ubwoba bwinshi. Ariko igihe cyaje kugera ndi mu masengesho y'iminsi 3 ahantu mu buvumo. Erega abantu b'Imana, hari abantu bapinga abantu bajya gusengera mu buvumo, abapinga abantu bajya gusengera ku misozi. Nuko abantu bahahumanyije, abantu baradutukishije kubera ko bajyayo batari mu nzira z'agakiza. Ariko ni byiza n'ukuri. Nibwo umuntu yaje nanone turasengana, tumaze gusengana arambwira ngo umaze igihe kinini cyane mu mibereho yawe urota inzozi nyinshi zimeze ukunuku bikakuyobera kubisobanukirwa. Nibwo nari nkikizwa, kuko izo nzozi natangiye kuzirota ntaranakizwa, ariko maze gukizwa nkabibona kenshi. Arambwira ngo mbonye umuntu akuzanira ibikapu 4 birimo inkweto zikomeye cyane zibengerana z'icyuma. Arangije aravuga ngo izo nkweto uzajya uzambara ntabwo zizasaza. Arangije aransobanurira ahita avuga ngo uwo muntu yamubwiye yuko nzakora umurimo w'ivugabutumwa kandi nzagera no mu mahanga hirya no hino kuvuga y'ubutumwa bwiza. Izantambagiza amahanga, ntagiye kwicara, ntagiye kugira gute, ntagiye umva ngiye gukora umurimo w'ivugabutumwa kuyikorera. Imana itugiriye neza cyane. Imana impiyo mpano, impuwo muhamagaro, ariko narahamagawe. Imana itugiriye neza cyane. Rero reka mbabwize ukuri, abantu bicwa no kuba mu bintu batarabihamagawemo. Uyu nguyu Baritomayo, Yesu yaramuhamagaye, arababwira, amuhamagara ku mugaragaro bose bareba, akoresha n'abandi. Hari abantu Imana yakoresheje, irabakoresha mu nzozi mu muhamagaro wawe, ibakoresha mwiyereka mu muhamagaro wawe, ibikwereka mu nzozi mu muhamagaro wawe. Burya ni Imana yakubwiraga ngo ngwino, haleluya, ngwino. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Bigumemo rero ufite ibimenyetso, ubigumemo udafite mbebya, ubigumemo wambaye imbaraga. Ibigusakuriza ubigende hejuru, ibigusakuriza ubyimpa amatwi, ibigusakuriza ubicecekeshe, ubabwira ngo Yesu yarampamagaye. Imana ishimwe cyane. Ngo baramubwira ngo humura ngwino. Imana ishimwe. Uyu mwanya ndakubwira ngo humura ngwino, Kristo yaguhamagaye. Imana ishimwe cyane. Impumyi iragenda. Katugere ku cya 8 ari nacyo cya nyuma, ngo impumyi irangije imaze kumva ijwi rya Yesu rihamagaye, imaze haleluya, Imana ishimwe, imaze kumva ijwi rya Yesu rihamagaye, imaze kumva yuko ari yarabyiyumviye y'ubwayo. Yesu avuga ngo nimumubwire aze. Imana ishimwe. Irangije itumwenda yari yambaye irawujugunya, igenda yambaye ubusa. Reka mbabwire, abantu benshi cyane barahamagawe ariko bambaye mugondo. Murayizi? Muza abakobwa ba Kampala ukuntu biganye bavuye mu bindi bihugu,
bavuye mu Rwanda, bavuye i Burundi, bavuye hehe, bamwe nasize baratangiye kwigana abakobwa ba Uganda ngo barashaka ibibuno binini. Mwoka byaramwe mubare kuvuga ibintu n'ukuri muri iri jambo. N'urugero ndi gutanga abakundwa. Babandi babyina bazunguza ibibuno batigisa amabuno bagira bati ibintu nk'ibyo, bafite satani ntaza aho yavuye imbere y'abantu. Waje ukabona no mu barokore barabyina bazunguza. Imana tugire neza cyane. Abo nabo ni impumyi. Coronavirus nirangira mu rusengero rwa Dorcas Samaritan, nukuri mwirukana uwo mwuka mubi uzahinjira. Niba hari n'abese yabakesi bakagerageza kubyina babyinisha amabuno, abo ngabo vraiment no hago ari byo. Noneho uzasanga abo bantu bafite mugondo y'ikibuno. Imana tugire neza cyane. Barabigura bagashiramo bagatangira kuya ngo nukudingisa. Imana tugire neza cyane. Abadingisa iki impumyi ziza zikaza no mu rusengero zikaza gutera ubuhumyi abandi. Iyo ni coronavirus. Imana tugire neza cyane. Imana yo mwijuru idufashe. Ngugiye burya sazi harya ziryambisi akazimira munguri. Reka mbabwire mwabarokoremwe. Ugiye burya sazi aziryambisi. Reka abarukore haraho tuva hari naho tujya. Tugira limite y'ibintu runaka, haraho tutagomba umva. Reka mbabwize uko ibintu spirituel, ibintu by'umwuka bifite inzira bigendamo. Abakobwa benshi ugasanga arababaye uko angana ntibimunejeje, akajya kugura ikibuno. Yarangiza hari umwe bagiye gushaka, agezeyo kubera ko umugabo ari cyo yari yamukundiye. Bageze mu cyumba bavanye nk'imyenda, ntabwo tutinya kubivuga, nta bana bariho hano. Ngo ikibuno yashakaga asanga na artificiel. Reka mbabwize ukuri, nitudashaka gakiza nyagakiza, tugashaka gakiza artificiel, tugashaka gakiza kari pirate, Imana tugire neza cyane. Ngo arangije aramubwira ngo icyo ni igiki. Umukobwa ajya yamwaturira. Yamaze kumufiyansa areba ukuntu azakikuramo, aravuga ati none se uko naza musobanurira iki. Ntiyatura. Reka mbabwize ukuri, hari ibintu dukwiye kwiyambura. Imana dufashe cyane. Arangije ngo aramubwira ngo kuva uyu mwanya sohoka kuko hari n'ibindi wazambesha. Sohoka ugende. Aramubenga, aragenda asubira iwabo. Ikibuno cyonyine cyatandukanyije abageni, cyatandukanyije umukwe n'umugeni. Imana tugire neza cyane. Ibizagutandukanya n'Imana, imaze kugutandukanya n'Imana bingana iki? Kubera yuko nicyo yari yakunze, harangiza asanga ntacyo afite. Ejo ubukwe buzaba, ariko umukwe naza akasanga ibyo yagukundiye atari byo ufite, uzaba ufite ingorane zikomeye cyane. Imana tugire neza cyane. Imana idufashe. Atumwenda ariruka aragenda. Imana ishimwe. Ntabwo yatinye yuko agera imbere ya Yesu yambaye ubusa, kuko yaravuze ati nje ningera imbere ya Yesu nambaye umwenda w'ubuhumyi, nta kintu ari bumarire, ntacyo ndi bumukureho rwose, ntacyo ari bume. Ariko ningenda nambaye ubusa arampindurira, arahisha isoni z'ubwambure bwanjye, aho kugira ngo ngende nuka, aho kugira ngo njyane umwenda w'ubuhumyi, umwenda uteye isoni, umwenda uteye isoni. Imana tugire neza cyane. Impumyi zajyaga zigira imyenda yazo, n'abantu basabiriza mu bihugu bimwe na bimwe bagenda baziha imyenda zambara kugira ngo bazitandukanye, kugira ngo babatandukanye n'abandi. Impumyi rero mu Bayuda zambaraga umwenda wazo, kandi n'ikindi zari ikizira imbere ya Yesu. Niyo mpamvu banamucecekeshaga bakamubwira ngo ye kuvuga bambi. Uyu munsi uri ikizira imbere y'abantu, uyu munsi uri ikizira imbere, wabaye ikizira imbere y'abantu ibihe byinshi, batakumva, bataguha ijambo, bataguha agaciro. Hayiwe data we, umugabo ataguha agaciro, umugore ataguha agaciro, abana bataguha agaciro, nabo mukorana mu kazi, nabo mukorana abo mugendana bataguha agaciro. Ariko Imana ni nziza. Yesu we, tuzakubaho akaramata. Imana tufashe cyane. Zari zifite umwenda uziranga, nta nubwo zemerewe kwegera imbere ya Yesu kuko zari ikizira, zabaga inyuma y'umurwa. Imana idufashe. Ariko Yesu mwiza aramubwira ngo ngwino. Ati uwo mwenda agenda yambaye ubusa.
Yesu akimubona namwe murumva ko yahise amwambika nubwo batabivuze ariko ntiyakomeje ngo amureke yambara ubusa, yahise amwambika. Hari icyo dukwiye gukora abantu badusanze, Imana idufashe, uramwambika ukamukavaringa ugasihisha isoni z'ubwambure bwe. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Yesu aramwambika arangije aramubaza ngo urashaka ko ngukorera iki? Ubundi kuki yamubajije ngo urashaka ko ngukorera iki? None se yarakiyobewe, ntago yabibonaga se? Arangije aramubwira ngo ndashaka kumpumura. Yesu aramubwira ngo genda, kwizera kwawe kuragukijije. Ngo uwo mwanya ahera ko arahumuka, ntago yongeye gusubira iwabo. Ntiyongeye gusubira iwabo, yahise yibagirwa ababyeyi, yibagirwa igihugu cye, yibagirwa umuryango we, ngo akurikira Yesu. Ngo baragendana kugeza igihe ministeri ya Yesu yarangije kuyiyoborera, igihe ministeri ya Yesu yayisigiye akajya mu ijuru. Ngo baragendana kuva ubwo yinjira mu ntumwa Baritiromayo. Nujya kureba intumwa, niyo ntumwa irimo yitwa Baritiromayo, Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Reka nkubwize ukuri, uwo mwenda wawiyambuye bigutwaye iki? Uwo mwenda w'ubwibone, uwo mwenda wo kwishyira hejuru, uwo mwenda w'ubusambanyi, uwo mwenda w'ubuhehesi, uwo mwenda wawambuye bigutwaye iki? Mukristo ageze ku musaraba yahuriye n'abagabo batatu. Ndarangije n'ukuri mwihangane. Yahuriye n'abagabo batatu. Ngo umwe aramubwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe. Yari afite uruzingo, yari afite nako umutwaro umuremereye cyane. Ngo ibyaha byawe urabibabariwe. Cya kizigo kiremereye cyane kiramanuka kidumbura mu rwobo rwari munsi y'umusaraba. Undi aramubwira ngo akira umuzingo w'igitabo, amuha n'urwandiko rwo gutsindishirizwa. Umuzingo w'igitabo ni amasezerano, ni ugusoma Bibiliya, ni indirimbo z'amazamuka, ni ibihumuriza umutima wawe. Aho bimuhereza amuha n'urwandiko rwo gutsindishirizwa. Arangije urwandiko rw'imbabazi, wa muzigo wari umuzigo w'ibyaha. Ngo undi ngo arangije amuha umwenda mwiza, umwenda wera urabagirana w'igitare, amwambura umwenda w'ubushwambagara. Mana ishimwe, umwenda w'ubushwambagara ngira ngo nawo bawutaye mu rwobo, umwenda w'ibyaha, umwenda wo gukiranirwa. Ngo arangije ngo amusiga n'amavuta mu ruhanga, ariyo mwuka wera. Reka mbabwire, abakristo badafite ibyo bintu ni impumyi. Niba uzi neza yuko mu by'ukuri kigendana ibyaha, ukigendera mu byaha kandi uri umukozi w'Imana, ukigendera mu byaha kandi uzi imirimo y'Imana ukora, n'ukuri birashoboka ko ubikora mu ibanga, ariko wari ukwiye kujugunya ibyo bintu, ukambura uwo mwenda ukambara undi mwenda. Imana idufashe cyane. Ukuzura umwuka wera, ukongera ugafata umuzingo w'igitabo ukawugira. Izo nyigisho nazigishije ejo kuri YouTube. Imana ishimwe, muzazisangaho. Imana ihimbazwe cyane, kuri YouTube ziriho. Niba zitarageraho simbizi, ariko nazigishije mvuga ku buzima bwa mukristo ho gatoya. Reka mbabwire ndarangije. Imana ibaha umugisha, Imana ibagirire neza. Ni ukuri dukwiye kwiyambura uwo mwenda. Yesu aradushaka, Yesu araduhamagara ngo tugendane nawe, ariko twambaye umwenda w'agakiza, umwenda wo gukiranuka, umwenda w'ubuhumyi utuma tudatera imbere, utuma tutagira ahantu tugarukira. Ni ukuri Imana yo mu ijuru idufashe cyane, itwiteho kandi iturengere, yongere kutwambika umwenda mwiza. Iri jambo reka mbabwire inshuti zanjye, ndangiza iri jambo tutarasoma muri Timoteyo wa 2 ibice 2 n'umurongo wa 20, kuko niho tugiye kurangiriza. Inshuti yanjye, wavutse hehe? Wavukiye hehe? Wavukiye hehe? Umuntu ashobora kumugara, umwana ashobora kuvuka amugaye bitewe naho yavukiye. Swate nyina wamubyaje nabi, natwe twahuye n'iyo ka imeze gutyo. Abantu bari Uganda barabizi, dufite umwana wavutse muri ubwo buryo. Nyina bamubyaje, batinze kumubyaza, umwana avuka amugaye, avuka afite ubumuga bukomeye cyane kubera ko bamurangaranye. Reka nkubwize ukuri, ntiwiteze ubumuga, kubera yuko ababyaza barahari, abaganga barahari, muganga arahari. Uyu mugoroba umuganga arahari. Nukuri iyi impumyi yavutse ari impumyi,
ariko mu buryo bw'umwuka, kuko twize impumyi yo mu buryo bw'umwuka, twize impumyi y'umuntu w'imbere, umuntu uzabona ubugingo. Ndi gutekereza cyane nkibaza, wasanga umuntu amugara bitewe n'aho yavutse, amugara bitewe n'umurera, kubera ko wenda amurera nabi. Umuntu ashobora kuhakura ubumuga. Burya iyo umuntu arwaye bwaki kubera ko yabuze ibyarya, umuntu ashobora kurwara bwaki kubera umubyeyi mubi, umuntu ashobora kurwara bwaki kubera yuko wenda bamurera nabi, nta byo kurya bafite, cyangwa biranahara ariko ntabwo babimuha neza. Kubera ko iyo umwana apfuye mu iterura ibintu biba bibi. Imana itugire neza cyane, Imana idufashe. Wenda yagombaga gutunga uwo mwana, nyina ajya mu kabari, ibintu nk'ibyo. Urerwa nande? Warezwe nande? Wabyawe nande? Umubyeyi wawe ninde? Ninde uyu munsi? Ninde? Ubumuga wawuvanye he? Ubwo bumuga bwo mu mwuka wabukuye he? Ni njyewe nawe kwitekerezaho, tukibaza ngo ubwo bumuga bwo mu mwuka wabukuye, ubwo buhumyi bwo mu mwuka wabukuye hehe? Imana itugire neza cyane. Tekereza neza aho wakiririye agakiza, tekereza uburyo wakakiriyemo, tekereza uwaguhesheje agakiza, wakaguha, tekereza uwatumye ukabona, tekereza uwatumye ukizwa, tekereza amaboko warerewemo, ibiganza warerewemo n'ibyande. Ese byaguhaye umuti bikuvura ubuhumyi cyangwa byarushijeho kukwica? Ese wagutoje agakiza yaragukijije cyangwa mbese yaguhaye agakiza cyangwa yarushijeho kukwica? Papa wo mu mwuka ninde? Ninde mubyeyi wo mu mwuka? Ashobora kuba mama, ashobora kuba papa, ashobora kuba umusore, ashobora kuba umukobwa. Ese uwakubyaje ubutumwa bwiza ninde? Aho si cyo gitumye uguma mu buhumyi. Wasanga nawe yarakubwiye iby'agakiza nawe agahita bivamo. Uyu munsi ukaba ufite ingaruka ituruka ku mubyeyi wawe wo mu mwuka wakubyaje agakiza. Ariko nagira ngo nkubwire ngo tandukana n'ibidatunganye, n'iryo jambo tugiye gusoma uyu munsi, uyu mwanya. Witandukanye n'ibidatunganye, urahinduka ikintu kigirira nyiracyo umumaro. Kandi Yesu Kristo arakubera umubyeyi mwiza, kuko arakwigisha ibyiza, ukora imirimo yose myiza y'Imana unezerewe rwose kandi wishimirwa n'Imana. Imana yo mwijuru iguha umugisha. Reka dusome iryo jambo turirangirizeho, umwami abagirire neza. Ariko utekereza ivuko, uko wavutse, ivuko ryawe n'indero yawe, uko warezwe naho wavukiye, ubitekerezeho cyane. Uyu munsi uri kurerwa nande? Uyu munsi urihe? Imana idufashe. Mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo wa 2, ibice 2 n'umurongo waho wa 20, ngo mu nzu y'inyumba ntihaba ibintu by'izahabu by'ifeza gusa, ahubwo habamo n'iby'ibiti n'iby'ibumba, kandi bimwe babikoresha iby'icyubahiro, naho ibindi bakabikoresha ibiteye isoni. Nuko rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatunganye, azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa iby'icyubahiro, kigirira nyiracyo umumaro, kandi cyatunganirijwe imirimo myiza yose. Amen, amen. Imana ishimwe cyane. Rero mu rusengero habamo ibintu byinshi. Habamo abashumba, habamo abadiyakoni, habamo abaprotokole, habamo abaririmbyi, habamo abinginzi, habamo abakristo, habamo n'abakoropa urusengero, habamo n'abakoropa tuwarete, habamo n'ibindi. Imana itugire neza cyane. Ngo bimwe ngo bikoreshwa iby'icyubahiro. Batubwiye ngo habamo iby'izahabu, habamo iby'ifeza mu nzu y'inyumba. Ngo bimwe bikoreshwa iby'icyubahiro, ibindi ntabwo bikoreshwa iby'icyubahiro, ngo bikoreshwa ibiteye isoni, ibiteye isoni. Imana itugire neza cyane. Ariko umwanditsi yatubwiye ngo nshaka guhagarara kugira ngo ndangize, ngo nuko rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatunganye, azaba abaye ikintu kigirira nyiracyo umumaro, kandi gikoreshwa imirimo myiza, ntabwo ari mikeya, ahubwo bavuze ngo yose. Imana ishimwe. Ndakwinginze muri uyu mugoroba, wowe wari umaze iminsi mu buhumyi butandukanye,
nkuko wumvise ibintu bitandukanye, ndagira ngo nkwinginge uve mu buhumyi. Va mu buhumyi, va mu buhumyi bugutera kudindira mu gakiza, kuko ejo ni ubukwe. Ejo ni ubukwe, va mu buhumyi inshuti yanjye. Uyu munsi wabuze ibyahise, amasaha yawe yahise, ariko utazi ayo mu kanya uko biri bugende. Ni ukuri iyi coronavirus ntitwayiraranye, ntabwo twayitegujwe ngo tuvuge ngo bamwe wenda abahanga abazungu bari babizi, ariko nkatwe katwivugire twebwe dufite uruhu rwacu ntitwari tubizi. Bene data nshuti z'umusaraba, ibyagiye biba byose byagiye biduha isomo. Ari uburwayi buraza, ari usohotse, ari ugiye muri dusha agakaraba akaba arapfuye, ugiye mu modoka imodoka ikabira musenuye, ibintu byose birahinduka. Reka nkubwire, imeruka ntago imeruka mvuga ari uko impanda yavuga, oya, imeruka yawe ni ukuva ku isi, n'impanda izavuga, ariko imeruka yawe ishobora kubaho. Imana itugire neza cyane. Rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatunganye, azaririmba neza, azavuga ubutumwa neza, Imana imwishimira, ngo azabaye ikintu cyo gukoreshwa iby'icyubahiro kandi kigirira nyiracyo umumaro, ngo gikore imirimo yose. Umurimo wose uzakingura muri ofisi yose baguha akazi, uzakingura mu baririmbyi uririmbe neza wishimirwa n'Imana, ukingura muri ofisi y'abavuga uvuga ubutumwa wishimirwa n'Imana, ukingurirwe muri ofisi y'abahanuzi bakwinjizemo uhanure neza utavangiwe, ukingurirwe muri ofisi y'abasenzi y'abinginzi abegayirizi, usengane nabo batagukeka amababa ngo urinjajwa urahava ugenda ubivuge ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo bahanuye. Yewe nkubwire inshuti yanjye, reka nkubwize ukuri, ambura uwo mwenda w'ubuhumyi, wambara umwenda wa Kristo, kubera yuko uyu munsi uyu mwanya yiteguye kukwambika. Imana yo mu ijuru itugirire neza cyane, mu izina rya Kristo Yesu, amen. Imana ibahe umugisha. Reka mbabwire inshuti zanjye, ndangiza iri jambo tutarasoma muri Timoteyo wa 2.